Come on, everybody, make some noise for Jesus. Samura kwizera kwawe. Reka twese dutambire Imana muri ubu buryo twese. Haleluya. Tup, tup. Reka dutambire Imana tuyihereze icyubahiro. Wose, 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 wose. Zamurira Imana icyubahiro niba wizeye ibyo Imana igiye kuvugana nawe muri aka kanya. Haleluya. Imbaraga z'umuntu zirangirira, niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Aho imbaraga zawe zose zarangiriye, niwe imbaraga z'Imana zigiye gutangirira. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, uzani inkuru nziza ivuga ko Imana ikugarutseho bundi busha. Imana ikugarutseho bundi busha. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Aho imbaraga zawe zose zarangiriye, niwe imbaraga z'Imana zigiye gutangirira. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, Imana ikugarutseho bundi busha. Imana ikugarutseho bundi busha. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, Imana ikugarutseho bundi busha. Imana ikugarutseho bundi busha. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Wigira ubwoba. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, Imana ikugarutseho bundi busha. Imana ikugarutseho bundi busha. Aho imbaraga. Imbaraga z'umuntu niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Wigira ubwoba. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, Imana ikugarutseho bundi busha. Imana, Imana ikugarutseho bundi busha. imbaraga we. Imbaraga z'umuntu zirangirira, Imbaraga. niwe imbaraga z'Imana zitangirira. Wigira ubwoba we. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo, Imana ikugarutseho bundi busha. Imana ikugarutseho bundi busha. Turavuga gukomera kw'Imana. Ushobora kuba ufite ibibazo urimo guhura nabyo muri iyi minsi, ariko nkuzaniye inkuru ivuga ko Imana ikugarutseho. Tileme de vala kandi la kasi la fonde de gre. Time fole konde le monde. Wagerageje gukora ariko byanze gucamo, icyo ukozeho cyose kiguca mu myanya y'intoki. Uratwita nk'abandi babyeyi ariko ntuhera. Urashaka ifaranga ariko kuzitunga biragoye, ariko Imana iravuze ngo ikugarutseho. Ariko Imana yawe ikugarutseho. Akira ubutabazi buturutse ku Mana. Akira uburinzi buturutse ku Mana. Imbaraga z'umuntu zirangirira, Imbaraga. imbaraga z'Imana
Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabari yangira imbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye, Imana ishimwe cyane. Ijuru kumana mfite umugabane, Imana ishimwe cyane. Niyumfasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. Amahoro Imana yakomeze kubana namwe, ubwiza bw'Imana bukomeze kuba ku buzima bwanyu nk'uko bisanzwe. Iri ni ijwi ry'Amahoro TV. Ijwi ry'Amahoro TV rero nibagezeho byinshi bitandukanye ibijyanye n'iyobokamana. Nibyo bintu dukora twewe bijyanye n'iyobokamana, nta kindi uzadusangamo ni bijyanye n'iyobokamana ndetse n'amakuru amwe namwe yizewe, kuko tuba amakuru yizewe. Amakuru yizewe rwose cyane atari ivumbi. So rero uyu munsi nje kuri kamera nje kukubwira ngo mu ijuru hari Imana ikora ibyanze gukoreka igahindura ibyanze guhinduka kubw'imbabazi z'Imana. Imana ishimwe cyane. Ndaza kubabwira rero uyu mwanya icyo ngiye kuza kubabwira nuko nyaboneka kwinginge majyepfo amajyaruguru asirazuba n'ijya bwaryo, ndetse abari hanze hakurya y'amazi magari, abadiaspora n'abandi mwese muri rusange, reka nizere ko mumeze neza kandi mukomeye cyane, ndetse amahoro Imana yakomeza kuba kuri mwebwe. Sasa uyu munsi wa none nkuzaniye ijambo ry'Imana rivuga ngo kanguka reka kuzima hukaka. Rivuga ngo kanguka reka kuzima aho kagira gute aka. Ese warazimye? Mwinginge rero kubw'imbabazi z'Imana, nta kindi kintu musabye, mbabarira. Iki kiganiro uzagishyire kuri stati yawe, hanyuma nibure abantu bazakirebe. Kora subscribe ku Ijwi ry'Amahoro, kora subscribe ku Ijwi ry'Amahoro. Numara gukora subscribe urabukoze cyane. Imana ikumpera umugisha, Imana igushyigikire mu izina rya Yesu, wowe bubikore kandi Yesu aza kwifuza ku mutima wawe. Mana ndagushimiye, Mana ndaguhimbaje kubw'imbabazi. Ndagushimiye cyane kuri buri kimwe ugenda ukora uhimbazwe. Ndagushimiye cyane kuko ugenda ukora ibirenze ibyo umwana w'umuntu atekereza uhimbazwe. Ngaho rero dukomereze amaboko, tugire neza, twambike imbaraga, duhagarareho, udushingire imbago ndetse aho bikomeye, aho bidasanzwe. Ngirira ubuntu, ngirira ibambe n'imbabazi, muhaze kwifuza kwanjye, haze kwifuza kw'imitima yacu. Urakoze, utubere Imana, tukubera abana muri rusange mu izina rya Yesu. Amen kandi amen. Yesu abaho umugisha, Yesu abishimire cyane kandi abakomereza amaboko mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana nishimwe cyane, Imana nishimwe cyane. Yes, abaho umugisha. Yego. Yego Mana we. Haravuga reka turebe uyu murongo. Luka 12, Luka katugeruka Luka 12:35 tugiye kuza gusangira amagambo avuga ngo tube maso dutegereje kugaruka k'umwami Yesu. 35 kuvuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereje shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azasanga agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko azasanga bameze batyo.
bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye kuko Umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Petero aramubaza ati, databuja, uwo mugani ni twenyine uwuciriye cyangwa n'abantu bose? Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga arikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati, databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atatekereje, igihe atazi azamucamo kabiri umuhanane n'abakiranirwa. Kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko wari utabizi azakubitwa atabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya. Uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi. Twakire neza ijambo ry'Imana, inshuti z'umusaraba, kandi Yesu atuganze mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Hanyuma nkwinginga kubw'imbabazi z'Imana, muntu w'Imana, ndagusabye basi ngusabye imbabazi kubw'imbabazi z'Imana. Iri jambo ry'Imana ushimira kuryumva ko no gutabyumva byose ngurangize bitewe n'umwanya urimo. Mbabarira kubw'imbabazi z'Imana, mbabaro nshire stati ibingu ndakwinginze nshira stati okabyarawe. Ndakwinginze nshira stati cyo kiganiro, ndakwinginze gishire stati maze ubundi abantu bumva ijambo ry'Imana, kuko mu rusengero ntago bacyumva ukuri. Mu rusengero ntibakibabwira ukuri. Shira kuri stati abantu bamenye ukuri kw'ijambo ry'Imana, ko ibyanditswe byera bivuga. Imana ishimwe cyane. Wowe bubikora, Imana igumugisha, kandi kurokore nabi inzu yawe, korane n'umuryango wawe, kandi Imana igushyigikire mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Witeka kurindi byago n'amakuba ndetse akaga, Yesu akakurinde mu izina rya Yesu Kristo we Nazareti. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Bibiliya iratubwiye ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake rwose, mumere nk'abantu bategereje shebuja aho agaruka ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga mukingurire vuba. Imana ihimbazwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Inshuti z'umusaraba, kamanze mbabwire mu bakristo muri rusange, niba ndibandaho, ndetse nawe udasenga umunsi wafata icyemezo cyo gusenga, nawe udafite gahunda yo gusenga umunsi wafata icyo bita ikindi cyerekezo ugasenga Imana. Imana ishimwe cyane. Imana ndakwinginze kubw'ijambo ryawe rihindure byinshi, hakorweke byinshi kubw'imbabazi n'urukundo byawe. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yatubwiye ngo duhore dukeneye kandi amatabaza yacu ahore yaka. Nshuti yanjye, reka banze mubwire iri jambo ry'Imana Yesu yasize abitubwiye twese. Tube maso dutegereje kugaruka ku mwami. Rero abantu twese turasinziriye. Abantu twese ntabwo turi kumenya ngo mbese niki kigiye gukorwa, niki kigiye gukurikiraho. What is going on about this? Nibihe bintu bigiye gukurikiraho? Nibihe bijya mbere? Ko mbona abantu bose birangariye bakavuga ngo nta kibazo, ngo nta ribi. Yesu yavuze ngo tube maso dutegereje kugaruka ku mwami Yesu. Ese uri maso cyangwa urarangaye? Nshuti yanjye, reka maze mubwire, muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Aya matabaza ni kwaka abantu bageze mu rusengero, basohoka amatabaza bakayazimya. Nawe urabizi ko itabaza ryawe ryazimye. Aya bashumba yazimye burundu, yarazimye nabo barayazimije. Sinzi, hari abashumba bari gutungwa n'amasengesho y'abakristo bari gusenga kibirimo neza. Ariko ndagutangariza ngo wowe itabaza ryawe warizimije uri kugendera ku matabaza y'abandi. Igihe kirageze mugendere ku itabaza ryawe, uricane ryawe ryake, kuko ugiye kwirwanaho wenyine. Ugiye kwirwanaho wenyine, ugiye gusenga wenyine, usirime wenyine, utakambira Imana wenyine, urira Imana yo wonyine.
iga kwigaburira ibyanditswe byera. Uyu munsi niba uri kuba busy nta kazi ufite, nuba ufite akazi bizagenda gute? Kutari gusoma ijambo ry'Imana, tarashile shileba, utaragira inshingano nyinshi. Niwagira inshingano nyinshi bizagenda bite? Muhore mukenyeye amatabaza yanyu yake. Amatabaza yanyu yarazimiye. Itabaza ryo kwiyiriza ryarazimye, itabaza ryo gusenga ryarazimye, itabaza ryo kubabarira ryarazimye, itabaza ryo kwirinda ntusinde ngureke ibisindisha ryarazimye, itabaza ryakumurikiraga ngo ntusambane ryarazimye, usigaye usambana ntacyo bikubwiye. Itabaza ryo kubabarira, kera wajya kubabarira uko ntago kibabarira. Itabaza ryarazimye, warazimye. Itabaza ryo kumenya ukavuga ati ngiye kugiye gusenga, ariko ndagiye n'umwanya wo gukora. Ntucita ngo ugiye gusenga, ntucita ngo ugiye gukora, tuzi kubitandukanya byo. Itabaza ryarazimye. Bwira Yesu kugaruka mu bundi bushyashya, kuko ibihe biragoye nshuti yanjye. Dia duhora dukenyeye amatabaza yacu ahora yaka. Tumera nk'utegereje data mu wagiye mu bukwe, ariko ku buryo ngo naza akazasanga turi maso. Kandi azagarukira avuye mu bukwe, kugira ngo naza agakomanga tuzamukingurire vuba. Mu yandi magambo, Yesu niyaza azatungurana, nta muntu azabwira. Aramutse agize uwo abwira yaturabura tugakora ibyaha, twamara gukora ibyaha yamara kuza tukamenya ibyarazira tukitegura. Ariko nshuti yanjye ntawe uzi umunsi cyangwa izi yazazira. Talashiledra dala montre de niva adosans dra. Cyangwa ukamenya gasobanukirwa ubuntu bw'Imana, kamenya neza ugasobanukirwa. Kubera yuko ibihe birimo birivanga, ibihe birimo biragorana cyane. Wasengaga nta gisenga, wirize gasiga bitinya. Kandi dore talashi eleba dronde madosi, sabanye baye bwinshi, n'ubujura baye bwinshi. Ariko domelesi abeza bazarushaho kuba beza, ababi bazarushaho kuba babi. Ndakubwira ya magambo uyumve neza. Talashi edre, mwami Imana aje vuba bidatinze. Mwararangaye biteye ubwoba. Aho dometasi edre elema treve edosanse kitra beniosidra. Aho umugore atagitinya umusore w'imyaka mito cyane, umusore muto atagitinya umukecuru. Ibihe byarahindutse, irondo ryivanze n'ibisambu. Domnasi edreva tokutala blasi edreva domedre enesanse edra avo do pas de sens drare. Ese none ko ubona bimeze gutyo, kaba domedo sanse urimo gusubira inyuma gutya, wagize ngo do beniva do sens bro. Imana se wagize ngo yo sinzi icyo uzayibwira. Nshuti yanjye hinduka hakiri kare, kuko nudahindukira dalasi edra ugize ibihe bibi cyane ndetse bidasanzwe. Ayo ni amagambo ubwiye. Taka Imana itakugize, yaguhaye akazi irangije kuzamura, taka itagize urangije Imana iteye umugongo. Yagukijije uburwayi, igukiza ubukene, iguha akazi, yagukije byinshi bitandukanye, igukiza gereza, igukiza gupfa ukindutse, igukiza byinshi. None dore do pelesa ibyo uyihembye la kitalasi elema d'entrée de mahindo shileba ora très de mantansi le montre beniva do sanse. Ibyo uyihembye n'ukuyihemukira. Shuti yanjye ushatse wagarukira aho ngaho. Mbabazi z'Imana talasi Yesu arimo araguhamagara, aravuga ngo yewe usinzirewe kanguka, Kristo akubonekere. Dore muhore muri maso, amatabaza anyahore kwaka, kandi mumere nk'umuntu utegereje umukwe. Ubwo azasanga turi maso, tuzamusanganire. Imana ishime cyane kandi Imana ihimbazwe. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga abantu bari maso, bazabahirwa. Ngariko naza bwije gagasanga bahunikiriye ayayaya. Ngo maze baramubaza ngo Petero baramubaza ati mbese ibyo ni twe ubibwiye? Yesu avuga ngo mbese birashoboka ko icyo umwanza ya ninde gisonga kiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abategereze abagerere ingerero igihe cyaryo. Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga arikora nta kindi. Niko yasubije Yesu, niko yasubije Petero. Birashoboka ngo uhirwa ni wa mugaragu Yesu azaza agasanga abikora neza. Yesu niyaza agasanga ubikora neza, fine. Yesu yaza agasanga ubikora nabi, bizaba bizanze byapfuye.
kubw'imbabazi z'Imana, kubw'urukundo rw'Imana. Uyu munsi tangira uhinduke. Reka gukunda inkuru zidafite icyo zikumarira, reka gukunda inkuru zidafite icyo zikuvana. Hano barwanye, hano bashwambaguranye, hano batanye. Ibyo ngibyo sibyo rwose, sibikwiriye. Njyewe kenshi njya nkora ibiganiro mvuga ngo mube maso, kuko sekibi yaratwinjiriye, satani yaratwinjiriye. Nanjye uri kukubwiriza hari ibintu byambase. Ndikubwira Imana ngo Mana, twese ku isi turi abanyabyaha, ntazagira uzakubeshya, twese turi abanyabyaha, ariko twozwa n'amaraso ya Kristo, y'umwami wacu Kristo. Nshuti yanjye, biteye agahinda. Uyu munsi ntiwahindukira, uyu munsi ntiwahindukira. Uwiteka arakureba, akakureba n'amaso y'imbabazi. Imana ishimwe cyane. Nanjye ndivuga ngo ndi umunyabyaha, singisoma ijambo ry'Imana uko rikwiriye, ntabwo ndirisoma cyane. Ndikubwira Imana ngo inyongere imbaraga, isukemo amavuta mu gusoma ijambo ryayo cyane, isukamo amavuta muri njyewe, amavuta yo gusoma ijambo ry'Imana abe menshi cyane. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, ngusabiye amavuta yo gusoma ijambo ry'Imana, ngusabiye amavuta yo kumenya no gusobanukirwa icyo Imana iri kuvuga nawe mu sengesho. Imana ihabwa icyo, kandi Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, reka duhindukire Uwiteka. Egera Imana, nayo izakwegera. Nurwanya satani, nayo izakurwanya, nayo izaguhunga. Imana ishimwe cyane. Biravuga ngo ndababwiza ukuri yuko azamwegurika ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja, no kurya no kunywa no gusinda, shebuja w'uwo mugaragu azaza umunsi atamutekereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri, amuhanane n'abakiranirwa. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Bana umuzimo gusinda ngo ntago ari icyaha, kuko ntago ari icyaha. Anga ijambo ry'Imana ryabitubwiye. Uwo muntu ntiyavuga ngo databuja aratinze. Databuja agize gute? Aratinze. Agatangira gukubita intama, atangira kunywa, akanywa, akanasinda, akanasambana. Ngo databuja niyaza, uwo muntu azamucamo kangahe? Kabiri. Muri iyi minsi system ihari cyangwa se ibyo abantu bari gukoresha bivuga ngo Yesu aratinze kuza, Yesu atinze kuza vuba, ngo ibi bintu byose birangize, ngo reka ngo ntawamenye igihe Yesu azazira, ariko Yesu aje vuba bidatinze. Nushaka wicara ubizi. Nashaka uyu munsi nimugoroba, nashaka ejo mu gitondo. Binashaka ko Yesu azaza agasanga utarashaka. Nashaka ko Yesu azaza agasanga ugikorera abandi. Nashaka ko Yesu azaza agasanga ukirira. Uyu munsi wa none twiringire Yesu. Imana ishimwe cyane. Mu bantu Imana yasigiye intama, Yesu yahaye amashumba ngo mushumbe, Yesu yabahaye guhanura no kuvuga ubutumwa. Yesu naza agasanga mwaramaze kubitambika, azabacamo kabiri, azabacamo kabiri. Biratunguranye. Yesu agiye umva, azabacamo kabiri. Habayo gutungurwa. Kwezi kwa 11, kwa 12, yiri ntabaza ya nyuma, habayo gutungurwa muri bamwe. Habayo gutungurwa mu baririmbyi, habayo gutungurwa mu bavuga ubutumwa, habayo gutungurwa mu social media, habayo gutungurwa mu ngo, habayo gutungurwa mu buryo mu matorero, habayo gutungurwa mu mashumba. Ibintu bibaye bibi cyane. Talasi edre d'entrée mon inshallah manti mon iva. Pre-enedra la centrée de Gile Mahaï do Quinta la Sabinimango ne la Haibo. Pre le grand si le Chili Mahaï le Sada. Tandre do Sandre Bovi Haïlo Shaibo sans Morishi. Man de Fashi. Oria Hila Chile Mahaï Rally dans le Chili. Rambré en la centrée de Chile Mahaï le Shaiba aussi. Par l'entrée de centrée de Chile Bado Silva Chalosi. Mwami w'amahoro aje gutungurana bidasanzwe. Nshuti yanjye, senga Imana, kubera ko nudasenga Imana ibihe bigiye kuba ibihe bishaririye. Agiye gutungurana. Kandi uwo muntu uzagira gutya agakora, umuntu wamaze kumenya, wamaze kuvugana na Kristo, ntakora ibyo data twese ashaka. Uwo muntu azakubitwa inkoni nyinshi. Mwabashumba mwe mumenye ngo muzakubitwa inkoni nyinshi, mwabahanuzi mwe muzakubitwa inkoni nyinshi, mwabaririmbyi mwe muzakubitwa inkoni nyinshi. Hari ibishari bibategereje, hari ibikoni, hari inkoni zibategereje, muzitegure. Mwabashumba mwe hari inkoni zibategereje. Kwezi kwa 11 kwa 12 2025 hari inkoni zibategereje, mugiye kubibona. Hari inkoni zibategereje, mugiye kubibona. Inkoni zibategereje, mugiye kubireba. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana habwa icyubahiro. Rero
komeze mugubwe neza muri Imana, komeze kubana namwe, bwiza bw'Imana komeze kubashigikira, kandi mbabwire ngo ibihe bitava ntabwo bigaruka. Talasi etre de mahando si le mandom la haine saiba bli entre de jila mahando si ketre de vado sans more si le mahando si le bahanda ba. Ndashima Imana y'amahoro, Imana uro kwizera uro kwiringirwa, ntabago tangiye kubona nuzaguheruka, uri uwambira ukaba ritangira ukaba n'iherezo, kandi ufite byose, ushimwe kandi uhimbazwe, komeze guhimbazwa muri byose. Jambo ryavuga ngo uzagira isoni ryo kuguhamya muri mu bantu, nawe ntabwo uzamuhamiriza imbere ya data. Ndaguhamije ko nshoboye, nanjye uzampamirije, kandi ukomeze kumpamiriza, ukomeze kumba hafi no kunkurikirana, kandi ukomeze kungirira ubuntu n'imbabazi zawe, bikomeze kunyuma mu izina rya Yesu, amen. Yesu agumugisha. Kora subscribe ku Ijwi ry'Amahoro TV, ndetse no kuri Yesaya TV. Nyaruka no kuri Yesaya TV urebe ibyo tuba twashyizeho, ibiganiro byiza, ijambo ry'Imana. Yesu abashigikire kandi abashigikire, abambika imbaraga, abarwanire kandi agira gute abaneshereza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mumbabarire, munyemerere, mumbe hafi, tubane mu ijambo ry'Imana, tubane mu buryo bwose bushoboka. Uwiteka ni Imana kandi no kwiringirwa, ndetse ashoboye byose, nawe ubasha kurogoya imigambi y'Imana. Yesu abashigikire. Muri ibyo yavuze ngo ninde wahindura imigambi yawe Mana, ninde wavuguruza ibyo yavuze, ivuze yego ntawuvuga oya, ivuze oya ntawuvuga yego. Bumukobwa ushima Imana, bumumama ushima Imana, bumupapa ushima Imana, bumusore ushima Imana, ntacyo bitwaye. Ese bintwaye iki? Ese hari icyo mbaye? Kubura umukobwa usenga aricyo bigutwaye? Kubura umupapa usenga aricyo bigutwaye? Kubura umusore, kuba ndi umusore senga aricyo bintwaye? Kubura umupapa usenga aricyo bigutwaye? Bitwaye iki se? Bitwaye iki? Nyabuneka mbinginga, ndakwinginze kora subscribe ku Ijwi ry'Amahoro. Biba byamvunye, kora subscribe basi unagiposting, unagishyira kuri stat. Shagishyira kuri stat wakabyara, sibyo? Ihangane, gishyira kuri stat. Imana igumugisha, Imana igumugisha, uraza kubikora. Imana ikumera umugisha mwinshi cyane mu izina rya Yesu. Imana ibamugisha, Imana ibashigikire mu izina rya Yesu, amen. Shalom. Imana ibamugisha. Yesu aza kwifuza ku mitima yanyu.